Kibondo Comedy, ibagarukaniye imizigo. Kibondo Comedy, ibagarukanye comedy. Oui. Ah, je t'aime beaucoup. Ahubwo igihe kiba gishize ari na cyinshi. Biracyameze kwa kundi wansize rwose. Wese urabona ibi bintu bizagenda gute? Ntutazi. Ni wati, turacyari wati kabisa. Wati? Wati? Kubera iki uramburanye nkande? Fuck you. Iyo mwagiye mu by'ibiki? Wati? Ewe, yaregana muze sunzi se twiganye nunzi. Wati ni ibintu biri aho ngaho rwose. Wati? Wati? Ako ntari ubwo nyine uzashaka ukuntu tuza wati. Ase ibyo ni ibyo murya, werekana umbwira wati ni ibiryo ni igiki? Wati? Ntaribi. Photo. Photo. Hey! Ayé mi tèmi bá mi. Wati? Nge nayibona. Bro, kamubwira akantu. Hano mfite umuntu hano wanjengeje, ntabwo wize. Narize nahise ufite ikihe kibazo? Wati? Funke! Iki? I never see one. Ibyo ushaka ko nkusobanurira. Wati? Ibyo ushaka ko nkusobanurira. Wati ni muri kumbwira wati nawe nabuze igisubizo. Ako se wa mugabo ufite imyaka Ibyo se birakureba? Wowe mbwira icyo nkubajije, ibindi ubireke. Mbabarira umbwire, njyewe nicyo kintu nkeneye. Nyine reka nkubaze. Kuva wavuka ntabwo urajya mu Ibyo ntibikureba, nubwo naba narabigezemo ntibikureba. Wowe mbwira icyo nkubajije, ibindi ubireke. Ibyo ntabwo bindeba, reka mbyihore. Oya, ngambaze, ntabwo nyine nize ariko narize. Ufite akantu. Nta se warwanya umuntu, ubu umuntu nandura ari ubu ngubu ari. Ese ubwo ngubwo man, reka nkubwire. Natwe tuba twarize byaratuvunnye, uzi minerval? Ndabizi. Uzi ukuntu kuyibona biba ari danger? Shamani, dore ubu ngubu bari kuri telefone wamba bari kukangira ngo. Ariko narize. Sibyo? Wati, wati, yakuza mbwira wati, niba ari ibiryo, niba ari ibiki, ntabyo biba wati. Nicyo kibazo. Icyo kibazo. Iki? Umva rero wa mugabo we. Mbwira nyine. Wati bisobanuye ngo iki? Nanjye rero nibyo ndi kukubaza. You are not a Gusa ntabwo bastard. urimo urabyumva ibyo ndi kukubwira. Kandi rero ndi kubibaza wati nyine bisobanuye iki? Singisha kuguhamagara ngo wati Nyine bisobanuye iki? ndimo ndagusobanurira ngo wati bisobanuye ngo iki? Kandi nibyo uri kubajije uyu muntu, ndi kumubaza, sinjye ukubajije ngo wati bisobanuye iki, none ndakubaza nawe umva. Mugabo ugira umutwe wumva cyane. Wese ugira umuntu uvuga amagambo apfuye gusa. Mbese icyo utari kumva ni iki? Harya ngo warize? Urutwa nanjye utarageze no muri materinete, niba ari materinete. Ese ni icyo utari kumva? Unoze ubwenge bwawe nta nyagasani. Ugenda nabyibonera ngiwe. Wabyibonera ubizi uko urutwa nanjye. Abagabo muri gupfa iki? Radiyo ubwenge. Hano uyu muntu mfite ikibazo. Hari umuntu nyine ndi gutereta. Yambwiye what, nawe wicyane. N'uyu nguyu nawe yambwira ati ngwiki, ngwiki, what, ngwiki, what, what, paka paka. Ijambo what ndiryo? Iryambo what, ati uwo ndabona nuzi kurya n'ubwenge. Wewe uhamagara uwo muntu ushaka ko mukubwirira izina what ushaka, twebwe twarize, twebwe tuba twarize. Ureka aba ngaba ngo ni ukubona. Kubona abantu bambaye neza bazunguza ibintu biba birimo. Ariko baburetse gato nkubwire. Icyo se urambaza iki? Ba witonze nyine gato. Ba witonze. Nge banza nkubwire. Banza urebe uyu muntu uri kubwira ngo agusobanure. Ese Imbobo yo ku muhanda. Kumenya ubwenge se ni imbobo? Ni Umuntu ukubona wize aba yigaragaza, bro. Cyangwa bari Ariko se abanza wi reba nk'igisetso. Bien sûr. Erega njyewe amayinite mba ndi nayo. What, ngwino hano niko bisobanuye. Wireba ko ufite amenyo Harya ngo what? Nawe ufite sindi uruhinja. Ngwino. Uko biri kose ni ibyangombwa. Ngwino hano, ngwino hano njye. You are not a boss. Ndashaka kubaza, mu ijuru hari banki izayabikamo, ko bavuga ko Imana iba mu ijuru? Wariye uduhiya. Waretse kubeshya uwo muntu. Wariye uduhiya, arahari ku bwawe. Wowe. Wariye uduhiya, nta kindi nshaka. Uyu muntu ntabwo ari kukubeshya, njye narize, bro. Hari uduhiya. Hariya uduhiya. Ariko ubundi ubwo wowe uba muzima? Ahubwo usohora Urumva ubu ibintu urimo uramusobanurira. Ubunyobwa. Mwambwiye hari uduhiya. Undi si we yakwishyuye kugira ngo ube uri kumubeshya gutya? Ratabwira hari uduhiya. Ngwino hano ako kanya. Ntabwo urambeshya, ubu se ndava hano ngere muri Amerika aravange. Ubundi wowe Icyongereza kiba mu maraso yacu, mubwire ngo bisobanuye ngo ngwino hano. Icyongereza cyo ku muhanda. Bari duhiya cyaye, njye mba ndi hano, ngwino hano. Ajote ma Umva rero ubwo mwana, ni uko. Umva se, reka mbabwire, we nagusobanuriye wanga kwemera. Cyawe nta kintu uzi, genda Noneho aho reka ngaho. nkubwire, sibyo? Kagumana n'uyu musobanuzi. Yasariye mu byango, urabona atambaye ibyango. Cyagendera mwana. W'imbobo. Imbobo z'ubwenge. Yasariye mu byango, urabona atambaye ibyango, njye na Umuntu yarancitse kubera weho sha. Cyagenze kigucitse cyo muri Amerika kubera kumenya uko Ari wewe wakora iki?